Ngiye umuntu mukorere nk'ibyo yakoreye umwana wanjye, kubera ko niba hari ibintu bimbabaje, ibi bintu birambabaje cyane rwose. Mbasaba urubyiruko, kuko mwagiye mwihangana, koko mwagiye mwihangana. Ni ukuvuga ngo niba abantu bagukunda ari babiri, mpaka umwe yica undi. Izo mbaraga namusizemo ndazimukuramo. Bene kungana bampaye uburenganzira, bavuga ati: "Mubabarire." Imbabazi ziraturuka kuri bo, naho njyewe rwose ibyo nari gukora ndacyari kubikora. Ntacyo we twebwe wadutangariza. Oya. Ibyo mwabonye Oya. mwabibonye. Abanyamakuru, Twabibonanye. ntimugire ibanga mutazabijyana kuri radiyo. Twabibonanye, ibyo mwabonye natwe nibyo twabonye, sibyo? Nimujyane ibyo. Twara aya ngaya gusa. Ibyo tubonye birahagije, birahagije, birahagije. Mana we, mukama mbabarira hano no gukomeza kureba Bya bintu uzi ko bikomeye munsi ku wundi, cyane cyane mwe mwakoze subscribe, muri abantu b'abagabo cyane. Nawe mutarayikora, mukore subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Njye muranzi nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi imuhambira. Ikindi, kuba k'umushwi ntabwo ari muweza agaca. Ndabizi ko impamvu tugihumeka umwuka w'abazima, twe turi gukurikira iyi video cyangwa se natwe turi gukora iyi video, ni ukubera Imana. Reka dushimire Imana ko tukimeze neza, ikomeze inaduhe imigisha. Mu by'ukuri ni inkuru nyinshi mugenda mubona hano kuri Five Guys TV tubakorera zigiye zitandukanye. Duhagararanye n'umuryango hano, umupapa ndetse n'umumama bagiye kutwibwira. Baduhamagaye batubwira inkuru y'uko babuze umwana wabo mu minsi itambutse. Munihangane, ariko ati: "Ngwino tukwereke ibigiye kubera hano," kuko bavuze ko ngo umuntu wabarogeye ari we tugiye ngo gufata. Baradusobanura ukuntu bimeze. Jye nta byinshi nzi, ibyo nibyo numvise kuri telefone. Ndabanza mbasuhuze, mpereye kuri papa. Muri aho? Muraho neza, munyamakuru. Amakuru rero? Amakuru ntabwo ari meza, ntabwo ari meza. Ubu ngubu turafite agahinda gakomeye cyane. Mu cyumweru gishize, kwanza reka mbanze nkwibwire, nitwa Kanihuzi. Ndi kumwe n'umudamu wanjye nawe. Wowe turabasuhuje. Amakuru? Ntabwo ari meza. Witwa nde wowe rero? Nitwa Mukamana. Witwa Mukamana. Rero ngira ngo niwe twari twavuganye kuri telefone. Yego. Wari uvuze ngo witwa Kanihuzi? Nitwa Kanihuzi. Ubwo ngubwo mu cyumweru gishize twagize ikibazo cy'umukobwa wacu. Yari afite mugenzi we bakundanaga cyane, ariko ngo bakaba bari bafite umuhungu bose bakundaga ari babiri. Nuko noneho mu cyumweru gishize umukobwa afatwa rwose apfa amarabira. Umukobwa wawe? Yapfuye amarabira mu bintu tutamenye, bidasobanutse, tutajyanye kwa muganga, tutagize gute. Nuko ndavuga ntari kuko, ariko uko bizagenda kose nzashirwa amenya umuntu wahemukiye umukobwa wanjye n'icyo azize. Ubwo rero naje kubona baje kundangira umuntu w'umuganga. Ndagenda ndamubaza. Maze kumubaza, ndamutekerereza ukuntu ibibazo nahuye nabyo n'uburyo uwo mwana w'umukobwa yapfuye. Nuko arambwira ati: "Jyewe nshobora kubashakira umuti." Umuti koko yarawudushakiye, umuti twarawukoresheje. Muri make ubu ngubu nonaha, ahubwo ngize amahirwe kuba nkubonye. Nibwo akimara kumbwira ati: "Umuntu wahemukiye umukobwa wanyu, mujya kureba ahantu mwahambye umukobwa wanyu, niho ubu ngubu ari, niho muri buze kumwibwira, murasanga ari mu kuhigaragura, yasaze, yasizoye." Uwabarogeye mwebwe? Ngo waturogeye. Ndamubaza nti: "Koko ibyo uvuga ni ukuri?" Ati: "Ni ukuri." "Ibyo uvuga ni ukuri?" Ati: "Ni ukuri." Ntireka nze nshaka umunyamakuru. None ngize amahirwe ndakubonye, nagira ngo umfashe rero. Ubwo rero bimeze bite? Nagira ngo ufashe dutambikane. Ntabwo ari kure, ni hano hafi, ni iki gishyamba tuzamuka, nitukigera ku iherezo turaba tugeze ku marimba aho ngaho. Hanyuma turebe ko kuko ariko bimeze, hanyuma nawe ufate iyi nkuru uzayigeze ku bantu benshi kweri. Noneho rwose mbasaba urubyiruko, kuko mwagiye mwihangana, koko mwagiye mwihangana. Ni ukuvuga ngo niba abantu bagukunda ari babiri, mpaka umwe yica undi. He? Sintekereza ko bikunda kubaho, ariko nyine ubwo dutanze na message kuba badukurikiye. Urumva nibara rwose. Njyewe byarambabaje cyane. Ubwo rero ngakubwiye ko tugiye kugenda tukagera aho ngaho bashyingura. Iki gishyamba nitukirenga turaba tugeze aho ngaho aho namushyinguye. Hanyuma? Hanyuma turebe koko ko uwo muntu ahari. Iyo nkuru nawe uzayigeze ku bantu bakiri urubyiruko bagikora udutendo nk'utu ngutu rwose, ubumvishe ko ibi bintu bitabaho. Mwihangane. Eh? Mukecuru, twakomeje Ntabwo bibaho rwose. kuvuga wowe amagambo ni make cyane, ahari ni ukubera n'agahinda wifitiye. Mwatekereje mute kuvuga ngo umuntu, kuko turabizi nyine iyo umuntu yitabye Imana, umuntu arihangana akabyakira, mwatekereje mute kujya gushaka abo bantu kugira ngo ibyo bintu mubizemo gutya? Ni ukugira ngo dushire agahinda, tumenye n'ejo tutazagwa mu kiziba, kubera iyo utazi ikintu byanga binoga ukigwamo. Ubwo mwebwe icyo mukeneye ni ukwirebera. Ni ukwirebera, tukamenya ukuri aho kuri, ariko ibintu biri mu rubyiruko biteye ikibazo. So gahunda ukuntu iteye rero, bavuze ko urumva ni amashyamba, ngira ngo muri kureba ahantu turi ni mu misozi. Ubwo tugiye kugenda, jye simpazi hano ntakubeshye, ubwo mwebwe muhazi nyine aho mwashyinguye umwana wanyu. Ubwo murajya imbere tugende, ndabakurikira, abantu mbibagezeho iyi gahunda yose. Ariko ndasaba Imana ko yamfasha, kuko uyu muganga niba ashoboye kunyereka uyu muntu, nanjye nzakora iyo bwaba. Uzakora iyo bwabaga. Mukecuru, dutambuke muri aya mashyamba, urabivamo. Muransindagiza none se ngire nte? Muzehe we ndabona yihuta rwose we. Ubundi se umwana wanyu yari afite nk'imyaka ingahe? Yari afite imyaka 18. 18. Ubwo rero Yamaze kuba inkumi isobanutse rwose. Uwo musore bakundanaga mwari mwaramubonyeho, mwari mumuzi? Ni muri karitsiye. Ni muri karitsiye, ntabwo ari umwana wa kure. Ariko ibyo rero ntabwo twabigenderagamo nk'ababyeyi. Twari tuzi ko ari abana bari muri karitsiye bakina, nta bindi bapfa. None se mwebwe hambere mukiri bato ibintu byabagaho, kuba wagira ishyari, ukagirira ishyari umuntu, ukaba bikarinda biba ngombwa ko umurogesha cyangwa Oya. uka Oya. Kera n'uwashaka gutunga abagore babiri nabo ubwabo barumvikanaga. Ukaba ubizi ko umugabo mu musangiye. Yego. Ariko iby'ubu byo biteye agahinda mu rubyiruko. Abana bagahiga kwicana. Bapfuye umusore. Kandi mwebwe kangufashe, ndabona ariko ndumva ukifite n'agatege da. Ubundi abo bana, wenda ubwo mugenzi we ntitumuzi, abo bana ibintu byo kubona amarozi ubwo bayakura he? Ntabwo rwose tubizi, kuko iwacu ntabwo turoga, ntitubizi iby'abana ubu. Niyo mpamvu tuvuga ko urubyiruko rw'iki gihe ruteye ikibazo. Ubundi Rugize kumenya kuroga. Ibyo bintu batabikura mu babyeyi, ntabwo tuzi uko bimeze. Ubundi hari ukuntu umuntu aba abona abantu nkamwe mushaje b'abakecuru, akaba ari we watinya, uvuga uti uriya muntu yandoga. Abana nabo ubwo Yewe, ni amayobera. Muzehe ndabona yihuse we, reka Ni dutere amayobera. agatambwe n'izuba ni ryose. Ni amayobera rwose, ntituza. Ibyo nabonye ntabwo nigeze mbibona mu buzima bwanjye. Ni Byaragutunguye. ukuvuga kera niyo abasore bakundaga umuntu, ahubwo wasangaga barabigize ibanga, babigiraga ibanga kugira ngo hatagira n'umuntu ubimenya. Ariko ab'iki gihe akazi kabo ni ukuba bahiga ngo buretse ngo nzemera ngo twese tumuhombe, ngo tumuhombe. Akavuga ati uko byagenda kose, aho kugira ngo amuntware, turamubura twese. Tumubure twese. Ngaho nawe nyumvira nawe ibyo bintu, kuko urumva ibintu biri mu rubyiruko rw'iki gihe ni ibiki, nawe utambeshya koko? Ntabwo ari Umunyamakuru. bose ariko muzehe, ntabwo ari bose, nubwo avanga bumwe agatukisha bose, ntabwo ari bose. Nari Buriya uzi ukuntu, kubera ukuntu nakundaga umwana wanjye, rega uriya mukobwa yari umwana wanjye wa bucura. Yari umwana wanjye wa bucura, yari ageze ahantu aryoshye, yari ageze igihe cyo kurambagizwa. None kuri uno munsi uwitwa ngo ni inshuti ye niwe umuhemukiye. Niwe wamwishe. Ariko se ubundi ubwo uvuze ko kugira ngo mumenye neza ko ari we wamwishe ari ukube mwabikuye he ubundi? Do, urabona buri gihe umuntu ahuye n'ikibazo, ngo bya bindi Abanyarwanda bavuga ngo uhiriye mu nzu ntadapfunda imitwe. Bandangiye umuntu w'umupfumu, niwe wambwiye ibi bintu. None arambwiye ati rwose uwo muntu kugira ngo umumenye neza, genda ahantu washyinguye umukobwa wawe, niho uri bumusange ari mu kwigaragura. None munyamakuru, ndashaka kugira ngo uze nawe uribagire. Nanjye aho biba byabereye mba mpari, nubwo ibyo ari byo byose bidashimishije. Ndavuga abadukurikiye, ibi ntabwo aba ari ibintu bishimishije, ariko Imana yaduhaye amaso nyine kugira ngo turebe, niyo mpamvu mba mpababereye Turasobanukirwa. kugira ngo murebe ukuntu gahunda ziba zifashe. Mwari musanzwe kuva na mbere hose mujya muri ibyo bintu byo By'abapfumu? Oya, turi abakirisitu rwose. Ni uko ari agahinda katurenze, kandi n'utubwiye tukamwemerera, urumva. Naho ubundi ibyo bintu ntabwo twabyigeze. Ntabwo ari ibintu byanyu Oya. musanzwe mujyamo. Niyo mpamvu rero tuje kugira ngo dushire amatsiko, tumenye ngo uwo mupfumu koko yatubwije ukuri. Ni ukuvuga ngo ubundi mu buzima busanzwe hari igihe umuntu yumva wagiye mu abantu mujya munserereza ngo njya mu bapfumu, mujya munyiha, ndabizi. Hari igihe umuntu abona wahuye n'umuntu w'umuvuzi wa gakondo, abangaba nyine b'abapfumu, wa mugani wakavuga ati uriya muntu yagiye kuraguza, kandi urumva mwe ntibyari bisanzwe. Urumva ayo makosa yabakoreye yatumye muhita mujya no mu nzira mutajyaga mujyamo. Yego. Muzehe yaducitse, banguka. Mba munyamakuru Mukamana, uramubaza byinshi. Nakubwiye nti nguhiriye mu nzu ngo ntadapfunda imitwe. Ibi kuba narabigiyemo ntabwo ari ibyishimo nari mfite, ni umubabaro w'umwana wanjye wa bucura nabuze, nta kindi. Yego, aha hantu rero ku marimbi aho nashyinguye umwana wanjye tumaze kuhagera, ariko turimo turerekezayo, ntiturahagera neza, ariko turahegereye. Yakunze, nta kibazo, nawe yahageze. Yego. Ntimugire ikibazo, nimugereho mujye kumureba nk'uko nabibasezeranyije, yahageze, nta kibazo. Yego, reka nze ndebe ko yaba yahageze koko, ibyo uvuga ari ukuri. Sinabikubwiye nti mwebwe mugende, nta kindi. Umunyamakuru, irimbi tuvuga ni iri ngiri. Ndahabona umukobwa w'inzobe urimo kwigaragura, yambara ubusa, arimo kwihenanga cyane. Yaba ari uyu nguyu se ubu? Niwe, ninjye uri kubikora nyine. Umukobwa w'inzobe arimo arigaragura mu marimbi nyine. Nuko abanyamakuru muriho murabibona, dore ni hariya niho nashyinguye umukobwa wanjye. Dore na buriya, dore nimva arimo kwigaraguraho, dore niyi, ndebera, ndebera, dore. Muga, muga, mbabarira, mbabarira, niba ufite umuti nanjye uyu muntu mukorere nk'ibyo yakoreye umwana wanjye, kubera ko niba hari ibintu bimbabaje, ibi bintu birambabaje cyane. None kuba mubonye ni icyerekana ko ubashije kuko kubishoboye. Mbabarira unkorere umuti ku buryo uyu muntu nanjye ntazongera kumubona. Mama wa mukobwa witabye Imana muri kumwe? Nawe turi kumwe, umugore wanjye turi kumwe, turi Ndahari kumwe. rwose, ariko numiwe n'agahinda gusa. Ariko bagenzi banjye, dukorera ibishoboka tumwiture ibyo yadukoreye natwe. Nta kibazo rwose, birakorwa. Nawe ndashaka kuzamubona yaje ahangaha, nawe ibyo yakoreye umwana wanjye nawe bikamubaho. Oya, ni mu kanya, ntabwo biri butinde. Uyu yari umwana wanjye wa bucura rwose nakundaga. Yarageze igihe cyo kugira ngo akundwe, nawe yarageze igihe cyo gukundwa rwose, arambagizwa none. Sawa, nimuhagera murampamagara. Twahageze, turimo turareba iryo shyano ibyo ririmo kwikora. Twahageze. Mukomeze nenyegeze. Reka duse n'abegeraho, n'abegeraho, turebe kiriya, ariko n'ubundi tunakimenye, tumenye n'icyo ari cyo. Nimwegere. Mana we, dore, dore! Ukuvuga ngo aho mwashyinguwe niho hahangaha? Aho twashyinguwe neza neza kuri iyo mva yigaraguraho, iyo mva yigaraguraho neza neza niyo twamushyinguyemo. Dore, ndeberayo. Puh, urakahera, uragahera, uragahera! Mana we, Mana we! Ariko ntimumukubite. Mukama, ndebera, ndebera, ndebera! Narebye njye, numiwe. Ndebera iryo shyano! Umukobwa mwiza kuriya koko yari yarabuze abamushaka kugira ngo arinde yamemukirire umwana. Umwana w'umuturanyi koko. Mfite n'ubwoba, njyewe mfite ubwoba. Nanjye ndafite ubwoba, ndatinya no kuhegera. Yaba we! Rarararararara, ndebera! Kamerama, yerekana Ndebera! umuntu. Ndebera! Buriya Ndebera! burozi buriya ntabwo abukura kwa se na nyina koko, eh? Umwana nizeraga, nakundaga, naho ni umurozi. None se uriya mwana muramuzi? Turamuzi, n'uw'umuturanyi, n'uw'umugabo witwa Nyagirwa. Ko n'ubundi yajyaga amusura. Ariko uzi ko babivuze ukuri koko, ngo babivuze ukuri, no ni umuturanyi, ahubwo ni n'igituranyi. Jyewe ndabona ari igiti. Ni ishyari nyine, niko. Yewe ga, yewe Mubaze ga. nimba twamwegera. Muga, buriya umuntu yamwegera akanamubaza wenda icyo yabikoreye. Ni mumwegere, nta kibazo. Buriya ntabwo byadufata, ntabwo. Ubona bitumye n'uriya, nta wundi ngomba kubituma, kuko yanakoresheje kuba izina ry'uriya witabye Imana akemura uriya, nta wundi bishobora gufata n'uriya bimurimo. Banyamakuru, nimuze namwe muribagire, nimuze muribagire, nimuribagire rwose. Ntabwo nshaka kugira. Nimundebere, nimundebere. Ndeba ari umukobwa mwiza wanjye. Muga, ni impamo, urabasha pe, urabasha, ariko nanjye ndashaka kumubona nawe yaje. Murapinga, niwe urimo umubwira ngo ibyo bintu ngo birashoboka, arimo ashyiraho amahanga arindwi, nkabona wagira ngo uri kubona wagira ngo yatangiye. Mubwire ko arimo yishimagura, biriya ni Arimo arishimagura, yakuye ibipantaro yajugunye, sinzi iki, yigaraguye, arimo arambara ubusa. Cameraman, erekana uyu mwenda umwenda. Iki ni igipantaro cye yikuyemo, dore yagize do hari abandi banyamakuru nabo baje kuri bikurikirana hano, nuko nyine. Hanyuma se mubaza uwo muntu amaherezo ni aya y'ibi ngibi. Mbabarira umbwire, niko none se ubu biri buza kukivamo kigende, biragenda gute? Nyine ni ihembe namwohereje. None ko mbona gishaka se noneho no kuntabururira umwana, kirimo kirashaka no kuntabururira umwana, he? Muhe igihano, mumbwire niba mushaka ko bigenda gute. Mwe nimwe murategeka, mumbwire muti mukorera iki. Jyewe ndashaka ko umukore nubwo utabikora noneho, ariko ndashaka kuza kumukorera nk'ibyo yakoreye umwana wanjye. Sinshaka kuzongera kukibona, nawe nyina na se bababare nk'uko nanjye nababaye. Muze, ubwo ntibyaba ari ukwihanira aho ngaho? Nibyo, ariko aho kugira ngo nzajye nsohoka mubone mu maso yanjye, afazari nawe abure. Na Bibiliya irabivuga ko uwicishijwe inkota nawe ayicishwa. Bibiri ibyo bintu irabivuga ko kwihanira ushobora kugira gutyo ukagira. Kwihanira si icyaha, ari wowe umuntu iyo yakubanje. Iyo yakubanje. Ntabwo nshaka nanjye kuzongera kumubona mu maso yanjye rwose. Nanjye umukobwa wanjye naramukundaga, nawe iwabo nabo bazarire nk'uko narize, nanjye narize. Ubwo ntabwo ndi bube ndimo ngewe, ariko Turi kubivugira kuri telefone byo kumuha igihano, turaza kubivugana mu gikari. N'undi muntu urumva ko wumva muri kumwe n'abandi bantu bataza kubyumva nabi. Turaza iby'igihano turaza kubisanga mu gikari twiherereye, njye namwe muraza kumpamagara mwavuye aho ngaho. Icy'ingenzi ni uko Mubwire ko atangiye kuvuza induru. Ibyo mwashakaga nabibakoreye. None ko numva cyatangiye kuvuza induru se, cyangwa kigiye gupfa n'ubundi? Oya, ni ihembe ndi kumwohereza, ndimo ndarikanda, ndimo ndarikanda, ndimo ndarimwokesha. Oya, gikande, gikanyage, gikanage, kiriho kirikunjakunja, kigiye guturika ahari. Bya bintu biri sérieux. Yewe, bya bintu ndabona bikomeye, ndabona kikunjakunja kigiye guturika. Uwo muganga ndamwemeye, ndamwemeye, nzi ko n'ibindi byose azabidukorera. Oya, ariko sinari nakubwiye nti narahagurutse, byose sinshobora kubyihanganira, sinshobora kubyihanganira. Igihano kandi agasobanura. Ariko ubu ndabyemeye rwose. Byose nta kidashoboka. Undi wese abonereho, abantu bajye bareka kugirira abandi amashyari. Niba arigonaniye n'umuhungu, ni ngombwa kumubuza ubuzima? Ubu abahungu si benshi, ntiyakunda nta n'undi. Si uko, ahubwo se ukuntu rino shyano ry'umukobwa ari igikobwa cyiza, ni igitangaza. Umukobwa mwiza cyane. Ni igikobwa cyiza. Beza nibo bagira amabi. It, yewe, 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 yewe. Hanyuma uwo mugabo umubaza amaherezo ni ayahe rero y'ibi ngibi? Ngaho rero mbwira. Muramusiga aha? Dukora iki? Tugiye kugisiga hano twigendereye? Biragenda bite? Icy'ingenzi ni uko mwamubonye. Nta cy'ingenzi ni uko mwamubonye nk'uko mwari mwabinsabye, ahubwo mwari mwambwiye ngo mufite ngo umuntu wo ngo uba ngo muri Amerika, ngo ufite ikibazo, ngo nawe ngo aherutse gupfisha umugabo. Ubwo nawe nukamumpa, nawe nkamukorera nk'ibyo nabakoreye, nkamubereka. Kandi nzabikora vuba aha ngaha, kuko hari abantu bajyaga babimbaza. Hari abantu bajyaga babimbaza. Uyu mugabo ibibazo bitandukanye. Uwo mugabo muvugana ni uwahehe? Yaba uburwayi, yaba iki. Umuganga. Ni umuganga ngo waturutse mu ntuza Tanzania, ni umuganga ngo waturutse Tanzania, niko bari bambwiye abamundangiye. Aba mu Rwanda? Aba mu Rwanda, aba mu Rwanda, ubu ngubu asigaye akorera i Kigali. Ahubwo ndabona kirimo gishaka kutwegera, natwe twiyigirireyo, ndabona kirimo kigenda. Kubaza gutyo, niba ndi ngo bame tuvugane byibwiye. Muraho? Akira, Muraho. akira. Reka mbaguhe. Ba nyakubahwa. Muraho, muraho, mwe muri bande? Nitwa Junior, ndi umunyamakuru kuri Five Guys TV. Ibyo ndimo ndeba hano nari numvise ngo ni wowe ubifitemo uruhare, turi mwirimbi pe. Byagenze bite bino bintu rero? Bari kuvuga ngo hari umuntu ngo bakeka ko biciwe umwana mu buryo bw'amaherere, yari afite ubukwe, apfa adashyingiwe, ariko abantu bakababwira bati: "Rero nyamara uriya muntu yapfuye bamuroze." Bari baranze kubyemera, baje ndasuzuma, ndababwira nti: "Ndabona yararozwe, reka nshike umuntu wamurogeye mumusange, mujye kwirinda, muhite mumusanga." Bari bavuye kundeba mu kanya. Witwa nde rero, uherereye? Njyewe mperereye i Kigali. Mperereye i Kigali hano ku Gisozi. Ku Gisozi urahazi? Yego. Niho mperereye, niho nkorera. Byagenze bite bino bintu rero? Ndi kuvuga uburyo mwabikozemo, ko jye bampamagaye bambwira bati: "Hano dufite inkuru, ni umuntu nkozeho rwose." Byagenze bite, mwabikoze mute? Nitwa Mvunabaje. Yego, uvuna baje. Yitwa Mvunabayo. Witwa Mvunabayo, uvuna baje wowe? Yampaye. Njye nari namubwiye ko witwa Mvunabayo. Nuko hanyuma rero nyine ibi Mvunabaje ni Mvunabaje muga Dogiteri Mvunabaje. Dogiteri Mvunabaje, nyine ndi kuvuga ntibyo turi kureba hano birimo biragenda bite ubu ngubu, kuko umuntu Ni wari ukuvuga ngo izo mbaraga namusizemo ndazimukuramo, bene kungana bampaye uburenganzira bavuga ati: "Mubabarire." Imbabazi ziraturuka kuri bo, naho njyewe rwose ibyo nari gukora ndacyari kubikora. Na n'ubu uri gukora ibiki nyine? Uri gukora ibiki ubu ngubu? Ubu ngubu ubu ngubu nk'aya masaha nari ndimo nshika uwo muntu wagize wakoze ayo mabara. Siyita amabara kuko ibintu aba yakoze ntabwo biba bibaho. Urumva, imbaraga z'ihembe ziba zamujemo, zikamushyira, zikamukuraho yari ari, zikamuzana aho yakoreye icyaha. Urumva ni turi ku zuba rya hatari mu irimbi niho tumusanze. Ndi kuvuga ni turi ku zuba rikomeye, turi mu irimbi niho tumusanze nyine. Ndi kwibaza, yego, aho bamushyinguye nyine uwo mwana wabo. Bamwe basize igihe gito bamushyinguye, niba ari igihe kingana gute, ariko bambwiye ko hari hasize igihe gito. Ndavuga niba ari igihe gito, nubwo byaba bimaze imyaka 10 cyangwa 20, twebwe umuntu wakoze icyo gikorwa turamushyika, akaza agasobanura uko yabikoze, arasobanura agataka, mukamubona mbese kugira ngo mushyire iki, mushyire amatsiko. Bo muri make ubwo icyari gikenewe ni ukumenya, mu icyo mwari mukeneye ni ugushira amatsiko gusa. Ni ukumenya uwampemukiye umwana wanjye, nta kindi. None ndakibonye. Ndimo mbaza uyu mugabo nticyo yaragamije we, ni ukubona uyu muntu tusanze ari umukobwa mwiza uteye ubwoba, nibyo byari bigamijwe gusa. Urumva yarakeneye kumubona, nkamuha n'igihano, nkamuhana. Gishaka urambwira. Hanyuma rero tujye ku kijyanye no kuvuga ngo undi muntu ugushaka yakubona ate? Undi muntu? Waba ugukeneye. Telefone si iyo ngiyo se, si iyi telefone iba ihari, nta kibazo, yampamagara. Nimero ni 077801685565. Yampamagara ikibazo cyose yaba afite, yaba inyatsi, yaba ubwenegihugu, ubu nk'abantu baba bari muri Amerika, za Suwede, za Canada n'ahandi, yambwira ati: "Imbogamizi mfite ni iyi ngiyi," tukabivuganaho, tukavugana ukuntu byakemuka. Hanyuma Icya mbere ni ubwumvikane. Amaherezo y'uyu mwana w'umukobwa rero ni ayahe? Barahari. Alo? Ni ukuvuga ngo icyo warumbajije sinari nyumvise, wakongera ukambaza. Nari nkubajije nti amaherezo y'umwana w'umukobwa ni ayahe kuri rino zuba mu Niba ari igihano turakimuha, ababyeyi b'uwo mukobwa nibo baragena icyo bashaka, ariko ntabwo babivuga, ndumva muri abantu benshi ntabwo babivuga, hari abandi bantu. Turaza kubivugana ku ruhande, baraza kumvugisha. Sawa muga, sawa sawa sawa, ibyo tubonye nabyo birahagije, ariko ndaje ubwo ngubwo nyine ndanyura mu gikari tuvugane. Ariko utari wajya mu gikari, umukecuru buriya biraza kugenda bite? Ubu ni ukuvuga ngo turigendera, tuze kuvugana n'umuganga. Mumusige hano? None twamuzanye? I? Ntabwo twamuzanye. Twahamusanze. Hari abantu benshi ntabwo twagira icyo tuvuga. Twahamusanze, kuva twahamusanze rero naho turahamusiga tugende. Yego. Ubu mugiye kwigendera asigare. Hasigara ahangaha, ubwo icyamuzanye nicyo kiri bumuhamukure. Kiba kinicwa n'izuba, nta n'ikibazo, kiba kicwa n'izuba nacyo cyumva uko bisharira. Ubu murigendeye nyine. Turagiye rwose. Gisigara gisigaye mu marimbo, ubwo ngubwo nacyo cyume kiba cyumva uko izuba rimeze ntacyo. Ibindi turabivuganaho hatoya. Uriyumva ute kuba ubonye umuntu waguhemukiye ukamwibonera n'amaso yawe? Nubwo napfushije yanyiciye umwana, ariko hari akantu kagabanutseho kuba mubonye. Nanjye ubwo urumva nta kintu ngiye gukora, ngiye kumwitura ibyiza yankoreye cyangwa ibibi yankoreye. Ko ikijyanye n'igihano ngo mushaka kuza kumuha musa nkaho mudashaka kukivuga tubyumva. Munyamakuru, njyewe ndaza kubibwira muganga wenyine, nta bandi bantu bandi batwumva. Twe ntabwo turi bumenye ibyo muri. Oya, inomero ze nazibonye. Inomero ze nazibonye, byihorere. Ntacyo we twebwe wadutangariza. Oya. Ibyo mwabonye Oya. mwabibonye. Abanyamakuru Twabibonanye. ntimugire ibanga mutazabijyana kuri radiyo. Twabibonanye, ibyo mwabonye natwe nibyo twabonye, sibyo? Nimujyane ibyo. Twara aya ngaya gusa, ibyo tubonye birahagije. Mana we, mukama mbabarira, hano no gukomeza kureba imyaka. Bya bintu uzi ko bikomeye.